Hello, mlaho neza. Niko bisanzwe muwe na Don Designer. Nkabanje guhura n'umu YouTuber mugenzi wanje ukorera kuri YouTube akaba yitwa Ntirushwa. Yes. Hano nko mubibona ngeze kwa makuza akaba mbiye ko ari ho ari. Ubu ngo tuvuganda mutegereje reka tugende hanyuma tujye guhura na Ntirushwa. Hanyuma tugirane ikiganiro nawe n'umu YouTuber mugenzi wanje. Hanyuma atubwire uburyo abona urugendo rwa YouTube. Ikindi nagira nshimire mwe mwese mwakoze subscribe kuri Don Designer. Muri abantu b'agaciro cyane. Ni inkunga ikomeye cyane. Ukanda subscribe ubundi dukomeze tubane mujye mubona izindi video nshya zacu za buri munsi. Reka dukomeze tugende twerekere tujye kuganira na Ntirushwa. Yes, ni umuyutuber ukora vlogs zitandukanye ariko abikora akoresheje moto. Reka tugereyo hanyuma tuganire nawe atubwire uko abibona. Sawa murakoze, turasubira mu kanya. Reka njye kumushaka ambwiye ko ari hano inyuma gato y'inyubako. Reka tugende duhure nawe. See you. Wow, ndabona mugezeho. Hello, brother. How are you? Yeah. Bro, are you okay? Yeah, I'm good, man. Yeah. Nice to meet you, bro. Thank you, man. Yeah. Vlogging in France, I'm in Rwanda. Yeah, just recording in Rwanda. Yeah. Nkuko mubibona mpuye na brother, ni inshuti yanjye bamwita Ntirushwa, nawe akaba ari umu YouTuber mugenzi wanjye, nkaba nifuje kugira ngo duhure hanyuma tubashe kuganira. Nifuje kugira ngo mubaze ibibazo by'uru rugendo rwa YouTube. Nawe akaba ari umu YouTuber mukuru wanjye, akora ingendo zigiye zitandukanye Kenya, Uganda n'ahandi. Ukeneye kumukurikira watubwira, watangiye twibwira. Urakoze, nitwa Ntirushwa Christian. Nanjye nkora YouTube yanjye ni ahuye Ntirushwa. Nkaba cyane cyane nkuri mujyahera moto, ingendo za moto muri Afurika. Muri Afurika. Wow, maze iminsi nkukurikirana, nanjye buriya mba nkukurikirana nicecekeye. Maze kubona uri wageze inaha, numva ngize amatsiko nabati naza byura tukaganira, ukambwira uburyo ubona uru rugendo rwa YouTube nk'umuntu ubifitemo ubunararibonye, nk'umuntu usanzwe ubikora. Yes, wowe ubibona ute ibijyanye na YouTube? YouTube ni ikintu cyiza cyane. Wenda twe hano mu Rwanda ntabwo baramenyera, ariko YouTube ni ku kazi umuntu azakora paka ashaje kaguhereza amafaranga tukaguhemba. Nicyo bita content creation. Si YouTube gusa, n'izindi social medias, TikTok, Instagram, byose ni ibintu bifasha. Rero njyewe maze amezi nkangahe, natangiye mu mwaka ushize mu kwezi kwa 11, ariko channel yanjye igenda yiyongera cyane. Ntabwo mfite abafana benshi mu Rwanda, ariko ubu noneho nibyo ndi gushaka gukora mu Rwanda. Abafana banjye bari kugenda biyongera. Abafana mfite benshi nabo muri Kenya, kuko ari homo. Nairobi niho hari abafana benshi, ariko no mu Rwanda nibwo nakora ku buryo ngira fan base iri hejuru. None se kugera kuva igihe watangiriye ukora ino YouTube channel, ni nk'izihe mbogamizi waba warahuye nazo ku buryo wenda muri uru rugendo rwa YouTube umuntu ashobora guhura nazo, ashobora kuba byiteguye? Bo, kuva natangira imbogamizi zose ziba nyinshi. Actually kubona resources, kubona ibikoresho, kamera, urabizi kamera zacu nk'iyi kamera uri gukoresha ntabwo ari kamera igize, ntabwo ari kamera iyo ari yose, kamera zihenze kubona. Ikindi ni ukuvuga ngo hari igihe ubura motivation, kubera ko ubona cyane yawe itari kuzamuka, hari igihe hari aho ugera ukavuga uti sinzi gukora iki. Ibyo byose ni imbogamizi, ibindi ntabwo ari byinshi. Ni ukuvuga ngo nanjye maze igihe gitoya cyane, kuko nanjye natangiye mu kwa mbere k'umwaka ushize, ariko nanjye icyo kibazo uvuze nagize naje kugira izo mbogamizi zo kuba nta equipment nari mfite zihagije zo kugira ngo mpite nkomeza nkore. Ariko ubu ngubu nkaba nishimiye kuba duhuye. Urumva nibazaga kuri YouTube, hari ibibazo nibazaga nk'umuntu mutoya kuri YouTube, ariko ndumva uko biri kose
mugiye ukomeza nkore we ugira courage ufite imbaraga yego kandi ugerageze ushake content zitandukanye n'abandi bakora yego kobera ko abantu benshi kwishije kuri YouTube usanga bakora mu content amwe harimo ibihuha kandi byo kubeshya abantu ugomba gukora content ziri reality yego zijyanye n'ubuzima bwawe yego niba ari lifestyle ukabijyamo niba ari bijyanye n'iki ukabijyamo nkubu ngiye content zanjye ni moto bo duhuye nzagenda ejo nzasubira muri Kenya ejo yego ariko ningaruka Kigali we uhura kusigana na contact yanjye uzamvugisha anytime tuzabonana ntuzashika intege mu Rwanda ntabwo aba content creators baratangira kugira cyane nubwo bahari ugereranyije no muri Kenya homba muri Kenya ahomba competition iri hejuru ariko hano mu Rwanda gerageza nyuma y'amezi make uzamugutangira kubona imbuto zabyo okay yes noneho wababwira YouTube channel yawe bakaba bagusuraho ya YouTube channel yanjye ni travel with Ntirushwa travel with Ntirushwa Ntirushwa ni Ntirushwa mu Kinyarwanda Ntirushwa travel with Ntirushwa travel with Ntirushwa yego ya that's my YouTube channel abantu bajeho barebe ama video yanjye aho ngiye mu Nairobi ngaruka njya muri Tanzania dufite gahunda yo kurira umusozi witwa Mount Kenya ku itariki 29 ejo bundi video izabiriho nayo bazayibona nzorera ni moto bon mfite gahunda yo kujya muri Zambia mu kwezi kwa gatanu iyo byose ni tuzajya tukisha kuri YouTube yego ni content bazagenda babona abanyarwanda bankurikire basahoze yego abafana bawe basupporting nanjye abanjye ndabwira abasitu supporting okay yani ubu ngubu nkuko mubibona amaze kuganira na Ntirushwa mwumvise urugendo afite rwo rutandukanye nko gusura ama uriya musozi wo muri Kenya ha Mount Kenya yes ndabizeza ko ubu ngubu duhuye ari kugenda afite urugendo ariko ndabizera ko ikindi gihe tuzahura tukaba twanajyana n'ahandi hantu ku explorer yes ndakurahije kugira ngo ugume kubana na Don Designer niba uri mushya hano kuri Don Designer kura subscribe ubundi tujye duhora tubana muri vibe za buri munsi kugira ngo zitazi zigucikwa murakoze Mr. Thank you bro urakoze cyane kabisa ikankubwira ko nkuko mubibonye maze guhura n'umu YouTuber mugenzi wanjye akaba yitwa Travel with Ntirushwa n'umu YouTuber mugenzi wanjye noneho nkajya bangira ngo nshimire aka kanya buri muntu wese wamaze gukora subscribe kuri YouTube channel ya Don Designer ni ibintu by'agaciro cyane bimaze gutuma nkomeza kugira imbaraga zo gukomeza gukora niba nawe uri mushya utarakurikira Don Designer najya musabe ukore subscribe ubundi tujye dukomeza kubana mu biganiro bya Don Designer bya buri munsi tuzakomeza kugenda dutembera dusura ahantu hagiye hatandukanye duhura n'abantu bagiye batandukanye aho nzajya nkora icyo bita adventure nkakora ubutembere tukagenda dusura ahantu hagiye hatandukanye dusura ibikorwa by'abantu bigiye bitandukanye nawe ushobora kuba ukeneye kuduha vibe ukeneye kutuganiriza hari ikiganiro ufite ushaka kuduha najya nkubwire ushobora kutwandikira ndaza kwandika nimero yanjye hasa aho ngaho aho ushobora kumpamagara hanyuma ukantumira nkaza tukaba twabasha kuganira dushobora kujya yes nkuko mubibona hano umerereye ndi kusibiti wo kuri Atene ku posta murabibona hano mpagaze nkaba ndi mu mugi nkaba nari naje guhura n'umutuba mugenzi wanjye witwa Ntirushwa nkuko yababwiye mwumvise website yiwe uramutse ukunda ibi bijyanye no gutembera nawe ushobora kuza ushobora kuba waza ukajya yes musaza ewa la kabisa okay mba mpuye n'abashyitsi banjye hano ubwo ngubwo reka dukomeze dutembere niba utarakora subscribe please kora subscribe utere inkunga Don Design ubundi dukomeze dutemberane ibyiza byinshi biri imbere yes reka dukomeze dutembere naho ubutaha nzongera kubagezaho urundi rugendo rwanjye ngiye gukora muzamenya icyerekezo cy'ahantu ngiye kujya na ahantu henshi ngiye gutangira urugendo hahandi nzajya nkura ingendo zitandukanye namwe mukabasha kubona ahantu hagiye hatandukanye
tukamenya tukagenda tubasha kuvumbura ahandi hantu hatandukanye utaruzi. Murakaza neza kuri Don Designer.